Umuvandimwe nitwa Gerimana Jean Dedi akora indi washinze urubuga Level Up Skills ndetse na Level Up Community. Ndagushishikariza gukoresha izi mbuga kugira ngo ubashe kuzamura ubumenyi bwawe bugere aho wifuza ko ubugera, aho ubashe gukora ibintu nubonye n'umundi muntu wese ubonye ibyo wakoze akabona yuko wakoze ibintu usobanukiwe. Ndagira ngo ngaruka hano nanone urikubona ushobora kweditinga points igihe ubikeneye, ama description ukayashyiraho, ukayahindura, ukagira ibyo wongeraho. Kuko ndabutse nkanze hano muri edit tuvuge yuko indi fite description ya BRD ko gusobanura inyubako. Urabona ko iyi point banamaje kuyimodifyinga, ndamutse mbikeneye nibwo nabihindura, kuko iyi ni code mba nshizeho nshobora gukoresha mu gihe runaka ndetse n'ahantu hagiye hatandukanye. Iyi code kambireke guke kuko ninjye ubikoze mbasha kubihindura. Ubasha no kuza hano ukajya hano muri property, warangiza ukaza muri include and exclude. Muri exclude ukaza ukavuga uti with low description matching to, nkakura mira point BRD. Ariko biba byiza ko ubanza gushyiraho akanyenyeri ukongera hano akanyenyeri. Ibi nkoze ni nko kubwira iyi programu ngo muri save point ikuremo point zifite iyi description, izikuremo ntizibare. Ibi ubasha kubikenera kuko ushobora kuimportingamo points ariko ukabona ko hari points udakeneye. Udakeneye muri groupe runaka, ugasanga groupe wenda ugiye kuyikoresha ikintu runaka, ariko muri iyo uburyo wabyimportinza byose uko wabyise harimo point udakeneye. Izo points rero kuko zaba zifite description runaka ubasha kuzexcluding, kimwe nkuko ushobora kuincluding ukavuga uti iyi groupe yanjye birimo izi points zimeze gutya, sibyo? Mbasha gukanda kuri okay, hanyuma uribuze kumenya yuko ninza gukanda none kuri save point. Ntabwo ari property nshaka, ndashaka edit. Uribuze gusanga ko ya point bayikuyemo, eso isubibona edit points ya point bamaje kuyikuramo, kuko nayibwiye ngo ira point yikureho, bamaje kuyikuramo muri make. Points zigize ira groupe ntabwo ira point irimo, nubwo tuyifite hano muri all points. Nitujye hano muri all points edit points, muri all points ya point yacu igize gute irimo. Nibyo nababwiye groupe zifiteho zitandukaniye, nuva ngo groupe icyo zigufasha uba ufite management ya points zawe winjije hano muri Silverfield, uba ufite management yazo n'umutuzo kuzikoresha uko ushaka. Urabona muri all points points zose zirimo, ariko muri ira groupe, iyi groupe nakoze ntabwo ira point yo irimo nayikuyemo. Ibi rero ni nkuko ushobora kuba ufite izindi points nyinshi, zimwe ari za river, izindi wenda ari za imihanda, izindi ari za mazu, zifite code zigiye zitandukanye abasavi bazi gushyiraho ayo makode. Hanyuma wowe none hano muri Silverfield ukagenda ukora amagroupe agiye atandukanye, kuko points wenda tuvuge points urubuze gukoresha wenda icyo bita break line, ntabwo izo points zaba zikeneye gukora kuri surface kubera yuko waba ubimesinze apo waba ubivanze. Niba ari points zibuze gukora break line, izo points urazifata ukazisepara, wenda ni points z'umugezi, kuko umugezi tugomba gukora break line kugira ngo ube ugaragara muri save muri topo yacu. Izo points uzishyira ukwazo kugira ngo zibe zisetinze ukwazo. Nuva ngo group iribuze gukoreshwa kugira ngo ukore surface igomba kuyitandukanye na group irimo za points. Iki kintu uko uzagenda ugisporora Silverfield uzagenda ucyumva birenzeho. Reka tugarukira aha, ntekereza ko byabashije kugaragara.